Mu ngingo zigezweho mu itangazamakuru muri iki gihe harimo uruzinduko rw'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken wageze mu bihugu bitandukanye muri Afrika harimo Afurika y'Epfo, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Ni uruzinduko ruje mu gihe hari umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Kongo watewe n'imirwano umutwe wa M23 uherutse kubura ndetse n'ubufatanye buri hagati y'ingabo za Kongo FARDC na FDLR. Bibaye kandi mu gihe hari amajwi menshi muri Amerika ari gusaba ko Paul Rusesabagina wakatiwe igifungo cy'imyaka 25 kubera ibyaha by'iterabwoba yashinjwe ku butaka bw'u Rwanda byahitanye benshi, bari gusaba ko afungurwa. Muri ikiganiro inziba y'ibivugwa tugiye kuvuga kuri urwo ruzinduko rwa Blinken, icyo ruvuze ku bihugu bimwe na bimwe bya Afrika n'imibanire yabyo hamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbere yuko twinjira neza muri iki kiganiro, tugiye kureba icyegerano kidusobanura impamvu ki Blinken ahisemo kuza muri Afrika muri iki gihe. Il est le premier secrétaire d'État américain à visiter le Rwanda depuis 2016. Anthony Blinken has kicked off his three-nation trip of Africa. Russian Foreign Minister Sergei Lavrov has arrived in the Republic of Congo on an official visit. Mu mpera z'ukwezi kwa karindwi 2022, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burusiya Sergei Lavrov yagiriye uruzinduko mu bihugu bine bya Afurika. Ni uruzinduko rwabaye mu gihe u Burusiya bumaze iminsi burebana y'ingwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Burayi kubera intambara bwatangije muri Ukraine. Icyo gihe Lavrov yasuye Misiri, Ethiopia, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Uganda. Uru ruzinduko rwarakaje cyane ibihugu by'u Burayi ndetse ibinyamakuru byaho bigaragaza ko u Burusiya bushaka kuzamura ijambo ryabwo ku mugabane wa Afurika bukoresheje kugabanya irya Amerika n'u Burayi. Muri iyo minsi nabwo u Burusiya bwahise bwemera gusinya amasezerano na Ukraine yemerera ubwato bwikoreye ingano guca mu mazi y'inyanja y'umukara. Byari mu rwego rwo kugabanya ibura ry'ibikomoka ku ngano nyuma y'intambara u Burusiya bwatangije muri Ukraine. Ibihugu bya Afurika nka bimwe mu bikoresha cyane ingano z'u Burusiya na Ukraine byagizweho ingaruka ari nayo mpamvu byakomeje gusaba u Burusiya kwisubiraho. Uruzinduko rwa Lavrov rusa n'urutarashimishije Amerika kuko nyuma y'icyumweru kimwe gusa ambasaderi wa Amerika muri Loni Linda Thomas Greenfield yahise atangira uruzinduko muri Afurika mu bihugu birimo Ghana, Uganda na Cape Verde. Mu minsi mike Greenfield asubiye muri Amerika tariki 8 kanama umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken yagize uruzinduko muri Afurika mu bihugu birimo Afurika y'Epfo, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Nko ku Rwanda na Kongo, Amerika ivuga ko cyangenzaga Blinken ari umubano mubi hagati y'ibihugu byombi kubera umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo umaze iminsi wigaragaza. Nyamara inzobere zivuga ko Amerika ishaka gukomeza kwiyegereza ibihugu bya Afurika irwana n'ubushuti bukomeje kwaguka hagati yabyo n'u Burusiya ndetse n'u Bushinwa. Mu gihe Greenfield yari muri Uganda yabivuze mu buryo bweruye ko ibihugu bya Afurika bizinangira bigakorana ubucuruzi n'u Burusiya ku bicuruzwa byafatiwe ibihano bizahura n'akaga gakomeye. Mu gihe igihugu kizaba gifashe umwanzuro wo gukorana n'u Burusiya ku bintu byafatiwe ibihano, bivuze ko bazaba bari kubangamira ibihano byacu ndetse ku rundi ruhande ni no kubangamira ibihano bya Loni. Turasaba rero ibihugu kudakora ibibangamira ibyo bihano kuko nibyibeshya bikabikora ibyago byinshi nuko ibyo bihugu nabyo tuzabifatira ibihano. Mu mpera z'ukwezi gushize kandi Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron nawe yagiriye uruzinduko mu bihugu bitatu byo mu burengerazuba bwa Afurika. Ibyo birimo Cameroon, Benin na Guinea-Bissau. Macron nawe intero yari imwe n'iya Amerika, asaba ibihugu bya Afurika kwitonda no kugenda gahoro mu mubano w'ibyo bihugu n'u Burusiya dore ko bukomeje kwagira ijambo rikomeye cyane cyane mu bihugu nka Mali, Centrafrika n'ibindi. Bigaragaza ko Afurika ikomeje kuba ikibuga cy'ibihugu bikomeye birwanira gukomeza ubuhangange bwabyo by'umwihariko nyuma y'umwaduko w'intambara y'u Burusiya na Ukraine. Njyewe turi kumwe muri iki kiganiro ndetse unakiyoboye nitwa Layana Bisa, ariko ntabwo ndi jyenyine. Ku ruhande rwanjye ndi kumwe na Tite Gatabazi, ukaze mu kiganiro. Ndi kumwe kandi na Mana Iraguha Ferdinand, ikaze mu kiganiro, ndetse na Rabi Maro Umucunguzi, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Reka abari nawe mperaho nkubaza, urabona Blinken nk'uko tumaze kubireba amaze kugera mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika harimo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hari uko nk'uko uri umuntu usanzwe gukurikira ibintu by'itangazamakuru, hari uko wabonye yakiriwe hamwe na hamwe ndetse n'uko yakiriwe mu Rwanda, wowe wabigereranya gute? Murakoze cyane. Nakurikiranye uruzinduko rwa Blinken guhera ubwo yari muri Afurika y'Epfo agera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse
agira mu Rwanda. Icyo nabashije kubona cya mbere ni uko ajya muri Congo bari bamutegereje nk'umuntu ukomeye wari uje mu gihugu kandi bamutezeho ibintu byinshi. Ndibuka ko mbere yaho gato yuko Blinken aza muri Congo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Congo yabanje kujya i Washington, na nyuma yaho agarutse mu gihugu mu kiganiro agiranye n'abanyamakuru, yaje kuvuga ko nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite uruhare mu gutuma uburasirazuba bw'igihugu cyabo bugira amahoro. Ni igice cyakomeje kurangwamo ibibazo by'umutekano muke bigirwamo uruhare n'imitwe yitwaje intwaro. Noneho muri ibyo bikorwa byose bakavuga ko mu Rwanda rufashe umutwe wa M23. Muri urwo ruzinduko rero bari bamutegerejeho ko agomba kugira ijambo rikomeye avuga ku bikorwa byose bashinja u Rwanda, ari nayo mpamvu mu kumwakira bari babukereye ubona ko ari ibirori bikomeye, abakuru b'ingabo, abakuru ba polisi, ukabona ko mbese ni bari bamutegereje nk'umushyitsi ukomeye mu gihugu bagomba kubwira ijambo ribaremereye kandi batekereza ko hari ikintu yarikoraho. Mu ruzinduko yagiriye mu Rwanda rero ibintu byarahindutse, kubera ko na mbere y'uko agera mu Rwanda yari yamaze gutangaza ibintu ashaka kuganira n'ubuyobozi bw'u Rwanda. Hari waho yageze akavuga ati mu byo nzaganira na Perezida Kagame harimo no kumusaba gufungura Rusesabagina. Ibyo ubwabyo ku muntu uhamijwe ibyaha by'iterabwoba inkiko ziramukatira nk'urwego rw'ubucamanza. None birahindutse, umuyobozi ati ngiye gusaba urwego nyubahiriza tegeko kumurekura. Byashyize u Rwanda mu mwanya wo kumva ko ibibazo byose afite kuri rwa rutonde yavuze na mbere y'uko atangira uruzinduko batangiye no gushaka n'ibisubizo bazahabura ikibazo. Mbere y'uko agera mu Rwanda, ndibuka ko umukuru w'igihugu yanditse kuri Twitter ati hari ibintu bimwe bidakora hano. Icyo gihe yavugaga ku gitutu cyo kuza uvuga ngo rekufungura uyu muntu afunzwe mu buryo budakurikije amategeko, wirengagije ibimenyetso byose byagendeweho mu kumukatira. Ibyo ubwabyo byashyiraga Blinken mu mwanya w'uko azaza bamwiteguye, biteguye bya birego bye byose, aho kugira ngo byumvikane ko ari uruzinduko wenda rugamije gutsura umubano, kuganira ku mishinga y'iterambere. Byabaye nk'aho ari umuyobozi uzanye ibirego murundo aje kubibwira abayobozi b'u Rwanda, nabo bakavuga batoke niba ari byo bimuzanye naze tubiganire. Icyo gihe byahinduye uburyo yakiriwe, ubona ko ntabwo byari ku rwego rwa Congo. Muri Congo bamwakiriye nk'umubyeyi uje gukemura ibibazo, ariko mu Rwanda nyine yakiriwe nk'umuntu uzanye ibibazo aje kubishakira ibisubizo. Bituma n'uburyo yakiriye butari ntago bwari bushyushye cyane, ku buryo nta tapitukura bamushyiriye ku kibuga cy'indege, nta bayobozi bangahe bariyo. Ndumva nabonye ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga na Chargé d'Affaires wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nta kindi, ntabwo yakiriye mu Rwanda mu buryo wabona ko buri ku rwego rwa Congo. Uvuze ko hari ibibazo bimwe na bimwe byari bimuzanye mu Rwanda kandi ko yanabitangaje. Kuri wowe uko ubitekereza ku giti cyawe, wumva ko ibyo bibazo byari bimuzanye koko byari bifite ishingiro? Bo, ishingiro ry'ibibazo wenda na byasaba gusubira inyuma gatoya tukareba nko ku ngingo z'ibibazo yagaragaje. Kimwe ni ikijyanye n'ifungurwa rya Rusesabagina. Kugira ngo ngire aho mpera mvuga ko bifite ishingiro byangora, kubera ko nshingiye nk'uburyo urubanza rwagenze, hari abantu bagizweho ingaruka n'ibitero bya MLCDFRN yarabereye umuyobozi muri iriya myaka y'2010 n'umunani na 2019. Hari ubuhamya twabonye mu nkiko, hari ibimenyetso twabonye by'imodoka zatwitswe, amazina y'abantu bishwe, tubona abamugaye kandi bo bose bagaragaye mu rukiko batanga ubuhamya bw'ibyabaye. Kubona rero undi muntu yahindukira akavuga ati afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ntekereza ko hari izindi mpamvu baba bareba zitandukanye n'izijyanye n'ubutabera. Ikindi kibazo yagarutseho cyari kijyanye n'uburyo Leta ya Congo ishinja u Rwanda gutera inkunga umutwe wa M23. Ariko wasangaga uburyo wabisobanura ntabwo yitaye cyane ku kuvuga ngo u Rwanda ruhagarike wenda gufasha M23 nka
nk'ikintu yitsaho cyane yarabirabihuzaga akavuga ati hari inkunga zitangwa ku mutwe wa FDL ku ruhande rwa Congo na M23 ku ruhande rw'u Rwanda avuga ko izo nkunga zikwiye guhagarara ngira ngo ni nabyo yavuze ko yaganiriye na Tshisekedi bashingiye kuri raporo wenda y'umuryango w'abibumbye ariko wenda yitwa iyo nayo umuntu yayiganiraho kwayo kubereka ibindi bintu byinshi ariko kurikije ibirego byari bihari ku ruhande rwa Congo ntabwo bahaye uburemere buhagije ibibazo Congo ishinjwa muri iyo raporo habukabona wenda bita cyane ku Rwanda ariko iyo raporo y'umuryango w'abibumbye ishinja Congo ibintu byinshi cyane tutaragera no kuri iyo raporo kuko na Blinken yagize igihe cyo kuganira n'itangazamakuru byabaye na nyuma yuko wamaze kugirana ikiganiro na Perezida Kagame nashaka kukubaza kuri wowe niba warakurikiranye ikiganiro ndabizi ko wagikurikiranye ariko se hari ukuntu yagaragaye nk'uko abantu benshi twari tubyiteze twumvaga ko umunyamabanga ibyo byose wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari uburyo ari buze ameze hari uburyo hari imyitwarire runaka ari bo bafite wowe imyitwarire ye wayibonye gute muri kiriya gihe urakoze imyitwarire ye nabonye ari y'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe ministre wa affaires étrangères wabo yaje urugendo rwarateguwe bikorwa uko basanzwe bakora mbere yo kuva mu biro bagasohora itangazo ibyo byose biri muri protocol nta kintu cyantunguye kiri muri ibyo byose imyitwarire ye uko yagaragaye muri opinion ngira ngo icyo kibazo ufite ariko urebye neza d'abord America isanzwe igira secrétaire d'état niwe ministre des affaires étrangères bakagira na sous-secrétaire ushinzwe Afrique ubu haje secrétaire d'état wenyine no kuvuga ko ari umukuru wa diplomatie waje South Africa, Congo n'u Rwanda mu rwego rwa diplomatie icyo kintu gifite uburemere icya kabiri nukureba izo twazita izo agenda ese azanywe niki aje gukora iki arakemura iki impamvu zituma ari we uza ntiyohereze uriya deputy we ubishira muri gahunda nshya bafite ngo bashaka kugira partenariat na nibihugu byo muri Afrika bari kurwanira influence n'abarusiya n'abashinwa bafite ibibazo iwabo babotse gitutu ziriya groupe de pression zica mu basenateur zigaca mu binyamakuru zikavuga ko mu Rwanda batubahiriza uburenganzira bwa muntu bagatanga urugero rusesa bagina wabifata ibyo byose ukareba nibyo uburyo ya itangazo ryasohotse mu biro bye agiye kuza wabonaga ari nkaho message ko yamaze kuyohereza azanywe niki yamaze kuvuga ko aje mu Rwanda gusaba ko rusesa baginare kurwa aje mu Rwanda kubabwira ko bafasha M23 aje mu Rwanda kureba uburyo ibazo biri mu karere uruhare u Rwanda rwagiramo ariko mu bintu ngira ngo bibabaje opinion uvugira opinion reaction nabonye ni ibintu bibiri ni iriya message yanditse ku rwibutso rwa Gisozi muri doctrine y'Abanyamerika bemeje ko badashaka kuvuga genocide yakorewe abatutsi hajyamo impaka
bijya muri Assemblée Générale ya ya Nations Unies inabifatira umwanzuro ishingiye ku byemezo byafashwe na Tribunal Pénal International. Tribunal Pénal International yashingiwe u Rwanda yemeje ko ari genocide yakorewe abatutsi. Icyo ni cyemezo cy'urukiko. Nta munyapolitike wa kivuguruza, nta munyapolitike wa gihindura. Ni n'urukiko. Ariko hakazamo urebye neza muri 1994 genocide iba mu Rwanda abanze ko havugwa ko hari gukorwa genocide bari abanyamerika muri Conseil de Sécurité bakarero na nubu bagifite iryo pfunwe Clinton yaje hano abisabira imbabazi ntabwo twafashe umwanya wo kureba neza gravité y'ibintu mutubabarire ntibizongere muri Amerika ukabona iyo haje abademokrate cyangwa abarepublikain politiki irahinduka abademokrate baza bavuga demokrasi bavuga droit de l'homme bavuga amatora ibya development ukabona ni nkaho ntacyo babijyanaho cyane ibyo bucuruzi mwaretse tukabiganira oya ibyo bizaza nyuma turashaka kureba ngo umunyamakuru wafunzwe ahanaha yaziziki turashaka kureba ngo umufite imfungwa za politique niyo doctrine aba demokrate bagenderaho ariko ikintu kingenzi washira muri ibyo bibazo byose Amerika ntabwo bakiri bo bategeka isi kwa kuntu mbere bavugaga ugahita ujya kuri ntabwo aribo Paul za byo bita mu gifaransa le pole d'influence ntabwo ikiri Washington gusa bayigabanye na Russia abashinwa barahari bigatuma hazamo ikintu kimeze nk'uburakari bakanakora ibintu ukabona hari amakosa bari gukora ashingiye ku mpamvu umuntu ashobora kumva bari bamenyereye ko batavuguruzwa ko ibyo bashatse ari byo bikorwa bikanakorwa uko bo babishatse bari bamenyereye ko baduteza ziriya organisation za droit de l'homme Human Rights Watch yatanze raporo ku burenganzira bwa muntu ibi nibi ni mutabikosora tuzabafatira ibihano Amnesty murumva natwe twarayisomye biratubabaza none ariko ukajya kumenya ko Human Rights Watch uriya mu wayiyoboraga yavuyeho kubera kurya ruswa akabura credibilité Amnesty International basohoye raporo kuri Ukraine abantu bose bari ku démissionna mu bihugu byose donc ziriya organisation bakoresha muri ya influence yabo diplomatique ziri gutakaza credibilité nabo bari kotswa igitutu n'abarusiya n'abashinwa muri Afrique peut-être ikyo malo atavuze muri Congo c'est vrai twabonaga amashusho ukavuga uti wow bafite umunsi mukuru wagira ngo nubukwe abantu bose barimbye imihanda sinakubwira amatapi rouge okay ariko mu byo batavuze cyane twe tureba ukabisoma hirya no hino nuko muri Congo harimo amakontra yari amabuye y'agaciro yahawe abashinwa na president wavuyeho Kabila abanyamerika basabye Tshisekedi ko izo kontra yazivugurura ya kugira ngo nabo bagire uruhare muri iyo mari yose ya Congo icyo kibazo na nubu kiracyakomeye Congo ifite
ibintu bimeze nka faiblesse mu gutegura izo contrat abashinwa bakomeye kuri contrat zabo Kongo ntabwo ifite ingufu yo kugira ngo abashinwa bemere ibyo kongira kubasaba bigasaba ko n'abanyamerika baza bagasunikaho gakeya n'abafaransa ntabwo bari kure cyane nabo barashaka kwinjira kuri iryo soko icyo kiri mu bintu yaje guhumuriza Perezida Tshisekedi amubwira ati nuhindura ziriya contrat ibyo muzatakaza dushobora kubakorera compensation nimugira ibyo abashinwa bavuga ngo ko twari twarabemereye kubaha ibi nibi twebwe dushobora kuzabizana nabonye umunyamakuru umwe w'intiti cyane w'Kinshasa avuga ati iyo dusinyanye amasezerano n'abashinwa kubakwa imihanda tukabona ibitaro tukabona amastade tukabona ibikorwa remezo ariko iyo basinyanye amasezerano nabiri yabihugu by'Iburaya ko tutajya tubona ibitaro ko tutabona amashuri ko tutabona imihanda izi contrat mwasanga zitubangamiye icyo nacyo kiri mu byamuzanye muri Congo ariko umuntu yanasubira gato arangiza uko yakiriwe muri Afrika y'Epfo nibyo ministre w'ubanyi n'amahanga yamubwiye yamubwije ukuri aramubwira ati mu bibazo Afrika ifite harimo nuko kwivanga kwanyu mu bihugu byacu muza kwivanga mukadutera ibibazo hanyuma mukitwaza ngo muje kudufasha kubikemura icyo kintu nacyo nigisha kandi kukimubwira gutya barebana amaso mu yandi bituma iyo atashe ekipe ze zicara zikongera zikamubwira ziti hari ahantu turabona ibintu biri kugenda bihinduka nyamuneka ubu tugerageze kuzajya tugira imvugo irimo ubwubahane tutabaha amabwiriza kandi turebe isi uko iri guhenda ihindagurika wazabona kera dutakaza umubano twari dufitanye na Afrika. Mbese wumva ko runo ruzinduko rwa Blinken atari kuza kuvuga kuri biriya bibazo wenda biri hagati Rwanda na Congo cyangwa se kuri police sabagina ko hari ibindi birushijeho byari bimuzanye. Ifo kumva ibyo yavuze kuri zo point ebyiri. Kuri ruse sabagina ntitunabitindeho cyane nta ntitubihe agaciro bidafite. Muri Amerika bamenyereye ziriya groupe de pression barabimenyereye cyane amakabine ya lobby ahabwa amafaranga kugira ngo age kubonana n'abasenateri n'abadepute babavugire kwa ministre runaka ibyo biri mu muco w'abanyamerika urebe neza Rusesabagina umusenateri niwe wandikiye ministre secrétaire d'état kibambwiye ikibazo cya Rusesabagina turasaba ko u Rwanda rwamurekura kubera impamvu za politique yabo mu gihugu bagiye kujya mu matora hari amategeko bakeneye gucisha muri congrès bagasaba abasenateri kuzabishyigikira agomba gusubiza uwo musenateri mu kumusubiza mu byo senateri yasabaga ti nugera ikigali ndashaka ko ubyivugira mu kanwa kawe kandi n'ibinyamakuru bimenye ko wabivuze donc yakoze cyakindi twita service minimum n'urwitwazo ngira ngo ti reka mbyikureho uko wabishakaga nabivuganye na president Kagame ubutumwa nabutanze nagaruka icyo azakora azabwira sekretere amutegurira ibaruwa yohereze wa musenateri ariko ntabwo biri muri kiriya kintu bo iyo abanyamerika barakaye bakubwira ngo ni policy ya government niba ari policy utayikurikije bafata ibihano ariko kuza gutya katubwira ati Rusesabagina ntabwo byagenze neza kandi azi neza ko dosiye yavuye mu Bubiligi barayihawe perquisition yakozwe mu rugo rwa Rusesabagina amamashini ye ibyari birimo n'abanyamerika bafite kopi ntabwo yarenza aho ngaho nukuvuga nabivuze
gewe ndangije umukoro wanje nta kirenza aho ngaho kiriya cya M23 nacyo umuntu yagifata muri context yindi ntabwo arenza gukora consta yo twita mu mategeko ni consta nsanze muri Congo FRDC ifatanya na FDLR icyo kintu ntikemewe kubera ko FDLR ari umutwe witera bwoba ni nako Nations Unies yabivuze sanze muri Congo hari imitwe 120 hari raporo zivuga ko abanyapolitike bafite imitwe yitwaje intwaro hari abadepute bakorana nazo hari abajenero banyu bacuruza intwaro nyamuneka icyo kintu mukirebere hafi mugikemure donc kuza no mu Rwanda akavuga ati twumvise ko mufasha M23 mwareba uburyo muganira na Congo urumva ko urugo rwego ntabwo rurenza ni ziriya nzego zo muri diplomasi zigenda zizamuka bikageraho tunaniranywe hagafata ibyemezo bibafungira amakonti bibabuza gufata indege ngo mugiye muri Amerika oya ntabwo turaho turi kuri iriya niveau yo hasi yo kuvuga ati nageze muri Afrique naganire na perezida wa Congo Tshisekedi mubwira uko twe tubona ibintu nagiye ni Kigali nabo ndabibabwira rero dushaka ukuntu tujya muri ya nzira y'ibiganiro bya Nairobi aho tuzabaha n'ubufasha ariko kuri icyo kintu waruvuze cyo gufata ibyemezo runaka urenze urwo rwego kuvuga ngo ni diplomasi hari ikintu Blinken yagarutseho bavuga ngo ikintu bita Khashoggi ban hari abantu umuntu ashobora kubyumva gutyo ntasobanukirwe neza icyo ari cyo ariko se ndumva wabanza ukanadusobanura kukuvuze ko hari igihe birenga icyo gihe cyo kuvuga ngo ni diplomasi bikajya mu mwanya wo kuvuga ngo ni icyemezo noneho bagiye gufata kandi ibyo Blinken yabigarutseho avuga kuri iyo Khashoggi ban wadusobanura neza Khashoggi ban ni iki Khashoggi ni umunyamakuru w'umwarabu wakoraga iwabo aza gushwana na n'ubutegetsi bwa hari ahungira muri Amerika akajya yandika muri bya binyamakuru bikomeye agatanga n'ibitekerezo muri za byo bita think tank zo muri Amerika baza kubona Arabie Saoudite baza gusanga bibabangamiye cyane bahiga rero umugambi wo kumwica bamutumizaho aza muri Turkey ageze muri Turiki agiye kuri ambasade gufata impapuro ahura ngo n'abagizi ba nabi arahagwa abanyamerika rero kubera ko iyo ufite permanent residence iyo uri umuturage naho udafite ubwene gihugu bagufata nk'umunyagihugu wabo bagakurikirana icyabaye baza gusanga rero muri enquête ari byakozwe na leta ya Arabie Saoudite rero hari ikemezo bafashe ati igihugu kizajya kigirira nabi politisi wahunze umunyamakuru cyangwa wa mu milita wa droit de l'homme tuzajya tugifatira ibyemezo iyo sanction yahawe izina rya Khashoggi ni iyo ngiyo rero ku Rwanda ntabwo turagera kuri iyo niveau kubera impamvu ebyiri zihuta umuntu yihuse kubera ko Rusesabagina yashinze umutwe wa iterabwoba arabyigamba wenyine ama video n'abanyamerika bayarafite twese turayafite Rusesabagina enquête ntabwo yakozwe na police y'u Rwanda il faut savoir ça. Enquête yakozwe na police y'Ababiligi. Police y'Ababiligi iha police y'u Rwanda rapport. Kwa kundi bajya bakorana. Dore ibyo twakuye kwa Rusesabagina. Byari birimo ayo manama yose bakora amafaranga yohereza liste yaba genero ba FNL abo bakorana nabo bose byari birimo abanyamerika iyo kopi barayifite Rusesabagina
yaciriwe urubanza mu Rwanda. Rusesabagina arafunze kubera ko yakatiwe ku mugaragaro. Ngira ngo n'urubanza rwe nirwo rwa mbere rwakozwe mu ruhame banashiraho na system ya traduction kurango abatumva ikinyarwanda bumva icyongereza n'igifaransa. Yari message ihabwa abo banyamerika n'ababirigi bakurikire urubanza. Urebye politiki y'abanyamerika ijyanye na terorisme bo ntabwo bacu urubanza bohereza abasirikare bakakurasira aho bagusanze mu gihugu bagusanze bakwicira iyo ngiyo. Ugasanga rero biragoye kuza kubwira abantu ati umuntu umwara mufashe mu mucira urubanza abone umwanya wo kwiregura muramufunze mu murekure. Nyamara bo na byumweru bibiri bishize ngira ngo chef wa Al-Qaeda bamwishe nyuma yuko bica Ben Laden bafite prison yitwa Guantanamo itajya yumu avoka itagera yumu chamanza itagera yo umuntu urwanira uburenganzira bwa muntu ibyo biri muri Amerika. Ugasanga rero birabananira gutanga amasomo ku bandi uko bubahiriza uburenganzira bwa muntu bo iwabo ugasanga bikorwa bya bindi expedition icyo kintu kijya kiba ariko ni ya mvugo yabo bamenyereye bo nibo le champion ba demokrasi nibo le champion ba droit de l'homme biri muri doctrine. Kugira ngo bizahinduke birasaba ko bicara bakareba ukuntu isi yahindutse bakareba abashinwa ibyo bari gukora muri Afrika bo ntabwo baza bavuga human rights bakareba Uburusiya buri kwinjira cyane mu bihugu bya Afrika butavuga droit de l'homme butavuga demokarasi buvuga dukorane tuzamure imibereho y'abaturage. Icyo kintu mu bihugu by'Iburaya abanyamerika abafaransa birasaba ko babitekereza bigahindura politike yabo bidahindutse bazatakaza influence muri Afrika. Mbere yuko dukomeza twaganiye n'umusesenguzi mu bya politique Mark avuga kuri uruzinduko rwa Blinken ndetse nibishobora gukurikiraho. No, I didn't hear anything new. Muri uru ruzinduko nta kintu kimwe gishya numvise. Uruhande rwa guverinoma ya Congo n'urwa guverinoma y'u Rwanda ni impande zose zirazo. Ni kimwe kandi n'uruhande rwa M23 muri Congo. Ikintu cyantunguye ni uruhande Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zinafite mbere y'uruzinduko rwa Blinken. Muribuka ko bavuze ko Rusesabagina afunzwe binyuranyije n'amategeko. Bashingiye kandi kuri iriya raporo iri kuvugwa y'impuguke za Aroni iri ivuga ko u Rwanda rushyigikiye M23 rukanayiha abasirikare. Ibi nibyo byantangaje kuko nzi neza imikorere ya Aroni. Ikindi kandi buriya gitangaje ni igihe bahitiyemo gusohora iriya raporo kuko ubusanzwe ntabwo yagomba gusohoka mbere y'uko uyu mwaka urangira ariko dore babikoze ubu. Ikindi cyantangaje rero buriya ibitekerezo bya Amerika kuri Afrika 100% bisa n'ibitekerezo by'imiryango nka za Human Rights Watch. Iyo usesenguye icyo Abanyamerika batekereza kuri Rusesabagina usanga bihuye cyane n'ibyakwirakwijwe n'imitwe ishinzwe kwamamaza Rusesabagina. Bo bamufata nk'intwari ngo yahoze ari umuyobozi wa Hotel de Mille Collines kuri bo niko kuri. Ariko hari ukundi kuri kwa nyako. Ukuri kwa nyako nuko uyu muntu yishe abantu hano. Ariko ibyo ntibijya bibwirwa Abanyamerika. Birashoboka ko Blinken namara kugera muri Amerika hazabaho ibihano runaka ntawamenya kuko hano barigengesereye cyane ngo batagira ibyo bangiza. Urebye ibyo bavugiye imbere y'abanyamakuru Kinshasa birinze gufata uruhande. Ntacyo bavuze kuri FDL, ntacyo bavuze kuba FARDC ikorana na FDL. Urebye Blinken yirinze kugira ibyo ashinja u Rwanda ahubwo hano yagerageje gushyuhamo gake ukurikije uko yari ari i Kinshasa. Guverinoma y'u Rwanda yareruye yavuze ko ntacyo yakora ku bijyanye na Rusesabagina.
ikigaragara hazabaho ibihano wenda runaka ariko ntabwo bizaba bikabije. Erega abanyamerika nabo bakeneye u Rwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Reba ibyo u Rwanda ruri gukora muri Mozambique, ibyo ruri gukora muri Centrafrique, ibyo bashobora kuzakora muri Benin cyangwa se ibyo bakora muri Sudani. U Rwanda ni igihugu kiri kuzana umutekano mu karere kandi abanyamerika barabizi. Rwanda is a stabilizing factor in the region. Ferdinand, mu gihe turi kuvuga kuri ibi bihano bishobora gufatwa, ibyemezo bishobora gufatwa, nkeka ko atari ubwa mbere bibaye mu Rwanda. Ese ubwa mbere biba n'ayahe masomo u Rwanda rwavanyemo? Urakoze, ni ntabwo ubwa mbere u Rwanda ruhanwa, sinzi niba ari n'ubwa mbere ari n'ubwa nyuma kubera ko nyine politiki igenda ihinduka kandi uko ihinduka niko wenda hari abo bidashimisha, abo bidashimisha rero bishobora kuzagera igihe bagahana kuko rwigeze guhanwa muri 2012 ubwo M23 nabwo yari yatangiye. 2013 M23 yatangije nanone imirwano, icyo gihe rwashinjwaga n'ubundi kuyifasha n'ubundi ibyo wenda uyu munsi nubwo bari kuba kasho y'ibani kuri Rusesa bagenda ku cyo gihe bwo byari bihano bijyanye n'ibya M23. Kuri ibi bihano rero bya kasho y'ibani sinzi ntibarabitangaza, ariko yarabivuze ko bishoboka ko bashobora kugera guhana u Rwanda. Nkeka ko rero na leta uko biri kose nayo hari ibintu iba yiteguye mu buryo runaka kubera ko nk'icyo gihe byarabaye ntabwo wenda navuga ko bari babizi ko bazaba abanyamerika n'abaholandi n'abanyaburayi bose bazafata ibihano, ariko byarafashwe icyo gihe kandi koko u Rwanda rwabisohotsemo neza. Yego byateje igihano uko cyagenda kose burya aba ari igihano, hari ibibazo byaje icyo gihe nibwo hahise hashyirwaho ikigega gaciro. Ikigega gaciro kiza nkeka kandi iyo hataza ibyo bihano ntabwo twari kumenya ko nibyo bibaho, burya iyo habaye ikibazo nibwo umenya n'uburyo bwo kugisohokamo. Agaciro yego wenda ntikari guhita gahura iyo muri iyo minsi agaciro ngirango cya umwanzuro ari uhari, ahubwo byihutishije uriwo kugitangiza no kugishyiramo ubushobozi kugira ngo gikore. Yego nibyo ndimo kuvuga ko nuvuga ngo abantu benshi babimenye kubera kiragi cyaraje n'uko abantu bose bashyiramo imbaraga berekana ko burya n'abanyamahanga badahari dushobora kubaho. Yego wenda bishobora kutugiraho ingaruka uko byagenda kose, nyine nibyo navuga mu kanya ngo ibihano uko hari ukuntu bishekinga umuntu bikamugiraho ingaruka. So icyo gihe rero navuga ko isomo rya mbere u Rwanda rwavanyemo ni uko n'abanyarwanda muri rusange si u Rwanda nka leta gusa u Rwanda n'abanyarwanda ni ukubona ko burya nta mpamvu yo guhora utegereje iby'ahandi kuko umuntu ashobora no kukwiyenzaho erega kugira ngo bihagarike. We ari kubona iwabo hari ibibazo runaka akavuga reka mbihagarike. Iryo niryo somo rya mbere ryavuyemo. Ikindi byakanguye ibihugu bya Afurika. Ibihugu byinshi byo muri Afurika byatinyaga abanyaburayi. Yego n'ubu wenda haracyarimo gakeya ku buryo ugufasha abagufasha, ariko ntabwo mbere byari byoroshye kumva ko umunyafurika uretse Kadafi wari warabigize kandi we yaramaze umwaka umwe niwe atari ibiri yishwe cyane. Ntabwo byari byoroshye ko umunyafurika abayobozi cyangwa igihugu runaka cya Afurika gihagarara kigafata standing ngo twe twa ibyanyu mubigumane tugiye kuba duhagaze ku ruhande rwacu nimubona ari ngombwa muzongera mu birekuri cyangwa murorere. Byari bisanaga n'ahari ibintu hari n'abantu babifashe ku munwa bavuga batari ko kiriya gihugu gishobora kuba ntasoni biraza kubakoraho. Ntabwo u Rwanda n'uyu munsi ruracyariho kandi mu hagati aho nta kibazo cyabaye. Byakanguye ibihugu bya Afurika, nkeka ko ari naho uyu munsi turimo kubona ibihugu nka za Mali, za Central Africa n'ibirabyo muri Afurika y'Iburengerazuba bikanguka bigavuga ariko ntabwo muzakomeza kudutwara nk'uko mwadutwaraga. So navuga rero mu buryo bubiri n'amasomo abiri ngere mbona ku ruhande rw'u Rwanda rwize nyine ko rushobora kubaho n'abandi badari kuko icyo gihe rwarakomeje muri iyo myaka bari bafatiye u Rwanda ibihano nibwo ekonomi yarwo yateraga imbere cyane. Nibwo twabonye ngira ngo abantu bazi Kigali nka mbere ya 2012 habagamo etaje nk'ebyiri ndende wageraga mu mujyi rwagati ugasanga ni nka etaje imwe cyangwa zingahe. Imihanda ubona ko u Rwanda mu bikorwa remezo rwasaga naho rukiri hasi,
ariko muri iyi myaka guhera 2013 kugeza muri za 2020 nibwo iterambere ryihuta rigaragarira buri wese mu maso ye ryagaragaye mu buryo bufatika. So nabo rero ngo ikindi byugururiye u Rwanda amarembo yo gutangira gutekereza abandi ba partenaires bashyashya batandukanye n'abanyamerika. Icyo gihe u Rwanda mbere y'icyo gihe ntabwo rwasaga naho ubushinwa barabanaga Urusiya bino bihugu byo muri bya Qatar na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ukabona babana ariko babana mu buryo nyine buraho ngaho kwa kundi biba bisanzwe. Nyuma yaho twagiye kubona tubona nibwo abapereza abakuru b'ibihugu hafi ya byose muri 2017 ubushinwa ubuhinde ministeri y'intebe ubuhinde bo muri Qatar bose bahoraga hangaha baje gusinya amakontra y'ubufatanye n'ubukungu n'u Rwanda. Rero byahumuye u Rwanda amaso bita hatangira kwinjira abandi bantu navo ku rundi ruhande ni nko kwirasa mu kirenge kuri bari abanyaburayi n'abanyamerika kubera ko byatangiye ko kugaragara ko mudahari natwe twabaho. None se mara wowe ubona Amerika n'uburayi buhagaze he muri iki gihe ku isi? Bo muri iki gihe tumaze imyaka myinshi twumva ko abanyaburayi bo abanyamerika bifashisha abanyaburayi kubera ko njye abanyaburayi mbabona nka ni nk'igikoresho cy'abanyamerika kuko uAmerika idashaka uwo ntazagira ijambo mu Burayi. Twarabibonye ejo bundi ku Rusiya, twarabibonye mu ntambara ya 5G bamagana Huawei y'Abashinwa ugasanga ibihugu byose by'abanyaburayi nabyo bigiye muri uwo mujyo. Uyu munsi birasa naho mu Kinyarwanda hari imvugo bakunda gukoresha ngo wirukankane umugabo kenshi ukazamumara ubwoba. Uyu munsi birasa naho babanyaburayi bamenyereje abanyafrika kubabwira uko bagomba gukora, kubabwira uko bagomba kubaho, kubabwira uko bagomba kwitwara kubera ko ejo bundi bari kuvuga ngo bashaka gusangiza abanyafrika values nyango ni indangagaciro. Ubwita wibaza niba umunyamerika munyaburayi agera havuga ngo ngiye gusangiza abanyafrika indangagaciro, byumvikana ko mu magambo make bafata nkaho ari wa muntu uraho ukeneye ibintu byose ku mibereho amafaranga kugeza n'uburyo agomba kwitwara muri ya mafaranga wamuhaye cyangwa se utanamuhaye. Uyu munsi rero warumbajije uti babanyaburayi n'abanyamerika uyu munsi bimeze bite, bahagaze he ahantu bari ahubwo bitonde bafite imbunda zirasakure z'imizinga nicyo gikomeye. Ariko uyu munsi rya jambo bahoranye tubatinya tuvuga ngo umuntu waje muri Afrika ntiwavuga, icy'umunyaburayi cy'umunyamerika ashaka ntiwavuga, biri guhinduka. Ahubwo ibihe biri imbere ntekereza ko bihishe byinshi cyane. Ndashaka kukubaza ubona mu nzira biri kujya mu nzira yo kuvuga ngo Afrika igiye kujya muri self-reliance cyangwa se kwigira. Uko kwigira urabibona uko biri gutangira ni bitwavugaga muri 2007 u Rwanda rwirukana ambasaderi w'Abafaransa, raporo ya Bulgaria isohoka. Nari Paris abashuti bangi b'Abanyafrika barambwira bati Kagame arapfuye, baramwica nta mwakoze ikintu kidashobora gukorwa. Hashira iminsi babona ahubwo ntacyo yabaye. Biriya bihugu byo muri Afrique de l'Ouest byakoronjwe n'Abafaransa bitangira kuzamura amajwi, bitangira no kuvuga ariko iri faranga mudutsindagira harya ntiryahinduka, mwarabibonye. Societe civile za hariya na abasore n'inkumi bavuye kwiga i Burayi babonye uko abazungu babayeho batahi wabo bakababwira ati apana umuzungu ntakagukange. Ukareba uburyo na biriya bihugu ubifashe uko bimeze, kiriya kibazo kifaranga rya France CFA ni influence y'Abafaransa yagiye icikagurika. Wagera muri Mali
aho bazanye abasirikare babo bagasanga kubera impamvu runaka babakuyeyo Malika avuga iti murakoze twabanye neza dufite amasezerano n'abarusiya ariko bakagaruka bakabwira ngo ntimugasinyane n'abarusiya kuzihe impamvu muri Centrafrique yanze kumugaragaro gusinyana n'abafaransa isaba urwanda kuza kubafasha isaba abarusiya kuza kubafasha ibyo byose ugasanga abazungu ngira ngo ntibakidukanga cyane mbese bigaragara ko Afrika iri kugenda iri muri iyo nzira yo kuvuga ngo mu myaka iri imbere izaba ifite izaba iri self reliant kurusha uko bimeze ubu ku ruhande rwanjye navuga ngo birashoboka ariko yitonde nayo yitonde kubera ko Afrika ari umugani biba mu kinyarwanda ngo abahigi benshi bayobya imbwa uburari ntabwo Afrika ari imbwa ariko icyo ndi gushaka kuvuga nuko buri wese ari kuza sha ni nk'intare cyangwa se ibisimba byinshi birimo kuza byabonye umuhigo byose buri cyo kiraza gikuraho icyo kishakira zo birasaba rero ubwenge cyangwa se ubwenge bwinshi mu banyafrika cyane cyane mu bayobozi hakaba abayobozi kuko urumva icyambere byo yamabwiriza abanyamerika batangaga ntabwo batangaga inkunga rero mubona ko zitari inkunga bita inkunga ariko ukabona ko hari ikindi zigamije arizo zatumaga bagira influence ariko bakagira akantu nanone ko kwinsista aho demokrasi ntabwo byose byari bibi kuri ntabwo twavuga ko byose byari bibi kuri bo ariko haza abo ngabo nanone bari gutanga ibikorwa remezo bakubaka cyane cyane biraho byo muri Aziya bikubaka bikaguha ibyo ushaka byose ariko ntibyitaye kuri ibyo by'ibikorwa remezo izo leta z'igitugu n'iki byose ntabwo babyitayeho uyu munsi rero byashoboka ko ikindi ntabwo bira byo kuvuga ngo barakurikirana anyerezwa ry'imitungo n'iki ntabwo bishyiramo imbaraga nyinshi ku ruhande rwabo ibyo rero birasaba ko nubundi Afrika ibihugu byinshi bya Afrika bifite aba president cyangwa abakuru b'ibihugu baba pan-africanist nyine bumva bafite ku mutima ibihugu byabo naho nubundi nihazamo hakajya hazamo nabi bisambo noneho bazaba babonye umwanya mwiza wo kwiba nta ubahagaze hejuru abaturage bo bagende bahaba barire nabanga uyu munsi gusa ikiza nuko n'abaturage bahumutse ntabwo umuturage barabireba uzarebe wenda nkano mu Rwanda iyo hara umurenge cyangwa se akarere kataragiramo umuriro urese ko nta karere kataragiramo umuriro w'amashanyarazi ahubwo iyo nkari nk'umurenge cyangwa se agaceru naka kataragiramo umuriro w'amashanyarazi nicyo kintu birwo bari gusaba bavuga twe mwaratwanze mwe mwaratwihoreye byumvikane ko abaturage barahumutse ntabwo ari byo kwicara ngo uvuge ngo hari abagenewe ibyiza ngewe twe turaho bose barahumutse nibyo Tite yavuga mu kanya abo muri barabarura rubyiruko rwo muri Cote d'Ivoire baratinyutse ngira ngo Macron muri za 2014 na 2018 ajya muri akora Burkina Faso barabimubwira bati ibibazo dufite ni mwe muvuye ubundi twatera imbere mu maso bamureba so ibyo bikwereka ko rero ntabwo rwa rubyiruko rwa Afrika nkeka ko Afrika uyu munsi ntabwo abayobozi aribo bakidetermina ijana ku ijana ibyo aho ibintu bigana ahara urubyiruko rujijutse yego ni byiza urarujyana ku ishuri niruva ku ishuri rukabura akazi rurakugaruka inyuma abaturage ibiciro uyu munsi biri kugenda byiyongera n'ibyiyongera ntugira uburyo bwo kubistabiliza birabi bibazo so navuga ngo birasaba abayobozi beza ba Afrika n'abaturage ba Afrika kwiga bakamenya nanone kindi hari ikintu hari nagarutse ikintu gikomeye nubwo aba banyaburayi n'abanyamerika basa naho barimo kugenda batakaza imbaraga baracyafite bya bintu baturunzemo imyaka myinshi hari abantu bakibifite hari abantu bakicaye aho ngaho bazi ko akicaraho ngo ngiye kuba umwopoza gusa nta kindi kintu akora rero nta nicyo kopoza gihari ntaho bibura ariko wareba ibintu ari kopoza cyangwa se atarimo kuvuga rumwe nabyo kuri leta ukabona ni ibintu bidafatika noneho akicaraho ngaho bakaba bazi ngo buriya ngo banyaburayi hari nabo nabibonye ejo bundi ari kuvuga Blink navuye mu Rwanda bamwakiriye kuriya bise nabi baravuga bati uriya noneho muraje mureba ibintu bigiye kubabaho leta ya FPR igeze mu marembera
kuva basuzuguye muri Amerika kuriya ariko ntagara ubwa mbere bibaye nose niba koko ambasaderi yarirukanwe kandi ku bintu byafatikaga byagaragaraga kugira ngo igihugu giheshe agaciro mbese kugira ngo Afrika igere kuri urwo rwego rwo kwigira bizasaba ubuyobozi bwiza n'abantu bajijutse n'abaturage bajijutse bazi guharanira uburenganzira bwa kuko nanone bagomba kubazizo leta bya bindi byiza bashaka zikabibageza batabigira bakabihindura hakazaho ibindi yego tugarutse kuri uruzinduko rwa Blinken hari raporo runi yakozwe n'inzobere n'imuguke nako za Loni ivuga ko Urwanda ruri gufasha harukuntu ruri gufasha M23 ndetse iyo raporo inasohoka bon hagariro nubwo yayisohoye yasohotse guri kigaragara mu itangazamakuru iyo raporo igaruka kuri urwo ubufatanye b'u Rwanda na M23 bavuga ko rushoboka kuba ruhari iyo raporo isohoka haburi gihe gito ngo Blinken agaruke malo ibyo bintu ntago wabyibajijeho wowe ariyo buri inzobere n'impuguke biratandukanye iriya raporo yakozwe ubwo ni inzobere ni z'umuryango w'abibumbye yasohotse tumaze iminsi tubona muri Congo hari umwuka ushyushye cyane mu baturage mu banyapolitiki ngira ngo byatangiye ku ikubitiro bamagana bakora imyigaragambyo ngo bari gushaka kwinjira mu Rwanda kubera ko rwabateye binyuze muri M23 twaje kubona ko ari n'umwe mu basirikare washatse no warashe no kubashinzwe umutekano w'u Rwanda biza kurangira hasize ubuzima ibyo bikakwereka ibintu byari mu mitwe y'abaturage muri icyo gihe nibyo byarenze wa muturage wo hasi bikagira no mu bashinzwe umutekano umwuka nyine ubutameze neza mu gihugu icyo gihe rero byarasakuje birasakuza noneho tuza kongera kumva imyigaragambyo yahindukiye none higera kuri MONUSCO ni abasirikare n'abapolisi ngira ngo bagera mu 2014 bari muri Congo mu burasirazuba kuhera mu 1999 n'uyi ni imyaka myinshi ariko ukabona abaturage bagezeho bavuga bati nta kintu mutumariye muzinga ibyanyu mutahe banabirukana ku gahato abaturage binjira mu kigo cyabo basahura ibintu byinshi bindi baramena kugeza naho twabonaga n'abasirikare bakabaye bacunze umutekano ngo abaturage badasahura MONUSCO ukabona umusirikare n'imbunda inagana na pano solaire ku rutugu ibyo ubwabyo byerekanaga kavuyo gakomeye kari mu gihugu ku buryo no kugahagarika bitashobokaga mu gihe rero tukiri muri ibyo nibwo twumvise ngo hasohotse raporo ngo ivuga ku Rwanda ngo ishinje u Rwanda gushyigikira M23 ndetse no kujyayo mu gutera FDLR na RUD runana nge icyo gihe ikintu cyanje mu mutwe icya mbere raporo yakozwe ntimugukeze umuryango w'abibumbye yageze hanze mbere yuko kakanama gashinzwe umutekano katsabye kwikorwa kagomba no kwishyikirizwa katarayibona icya kabiri ya raporo yasohotse mu gihe twari tumaze iminsi tubona ibibazo bikomeye biri interne muri Congo aho abaturage bavuga ngo muri hano ntacyo mumara kugeza ubwo haguyemo abantu 36 mibare imperuka niba itariyongereye ibyo bwabyo nge nabifashe nko gushaka guhuma abantu amaso ngo bereke ikindi bave kucyo bariho baje kukindi mukuri ibibazo byahise biba nkaho aha abantu barebaga ku bibazo byo muri Congo hahindutse barahindukira bareba u Rwanda ariko mukuri ntabwo ikibazo cyari gihari bavugagaho mbere cyari cyakemutse tuvuge ngo cyavuye mu nzira reka dukemure niki ahubwo ni cycle y'ibibazo bigenda kuva hano akazi iki noneho nyuma y'imyaka 10-20 tukazongera tugasubira aho twatangiriye ariyo mpamvu ubona ibibazo bya Congo ari akavuyo ari ukuyobya abantu ari ukujijisha abantu ngo bajye kuri ariko nibyo batangiraho mbere bigihari
tukiri kuri iyo raporo yerekana uruhare Rwanda rufite gusa ntiyerekana ibyo bya M23 gusa. Iyo raporo inavuga ku bufatanye buri hagati ya FARDC ingabo za Congo na FDLR. Kubera iki ibyo by'abantu bavuzeho cyane ari M23 n'u Rwanda ibyo ngibyo bikirengagizwa kubera icyo uru Rwanda rwanenzwe gusa kandi hagaragaramo n'ibindi bibazo byinshi biri muri Congo. Oya raporo ngira ngo malo twarayi somanye hanyuma tunayandikaho raporo d'abord uburyo yasohotse ziriya mpuguke ziri muri Congo zikora zitanga raporo mu kwezi kwa gatandatu iyindi zikayitanga mu kwezi kwa 12 buri kwezi bagakora akantu bita ngo ni update uko kwezi habaye ibi nibi bakagenda bongeraho kugira ngo bazasohore raporo mu mezi atandatu ariko ni bya bindi twavugaga ari gihe biriya bihugu byitwaza ayo maraporo yitwa ko ari abantu bigenga ni ONG runaka ni donc uburyo yasohotse urabibona ko yaje kunganira ibintu byasabwaga. Okay, ibyo ushatse wabireka. Muri raporo haravugwa ko ingabo za Congo ziba abaturage ko ingabo za Congo zifata abakobwa n'abagore ku nguvu ko ingabo za Congo arizo zica abaturage. Muri iyo raporo haravugwa ko abasirikare bakuru ba Congo bafatanya n'imitwe yitwaje intwaro bagurisha intwaro kuri iyo mitwe. Muri iyo raporo biravugwa ko abanyapolitiki b'abanyekongo baturuka hano muri Est abenshi muri bo bakaba ari abadepute bakorana n'iyo mitwe. Iyo raporo ntabwo ari raporo Congo yakagombye kwirukira kuvuga ikavuga ako kantu ngo ka M23. Muri Congo hari mitwe ijana na 28.9 yitwaje intwaro niyo iri ku rutonde. Muri iyo list harimo na M23. M23 ifite umwihariko ko ari wo mutwe wonyine wazanye ibirego byabo isinyana na guverinoma ya Congo. Muri iyo raporo haravugwa ko M23 ari wo mutwe witwara nk'aba professionnel abasirikare b'abanyamwuga bubaha abaturage barasana n'abasirikare bagenzi babo badahohotera abaturage ariko ufashe kariya kantu bazamukiyeho ngo u Rwanda rufasha M23 raporo yonyine iguha nibisubizo turetse iri ya parti ya politiki umuntu azamukiraho raporo irerekana ukuntu ingabo za Congo zifatanya na FDLR ntabwo wavuga ngo hari abantu bari gufatanya na FDLR ngo Rwanda rureberere FDLR ni umutwe wiswe ko ari umutwe wa terorisme na Nations Unies FDLR batwaye ideologie génocidaire FDLR iyo babonye occasion barasa mu Rwanda kandi munibuke ko na FNL ya Rusesabagina ikiri muri Congo abo bantu ntabwo ni nacyo umuntu agaruka kuri Blinken akavuga ngo yagumye kuri ya niveau nivo ya mbere yo kutazana gitutu kinini barabyumva ko u Rwanda rufite ikibazo cy'umutekano babonye ibisasu byatewe mu Kinigi raporo ikavuga ko biri muri iyo raporo d'ailleurs ko umusirikare warashe mu Rwanda ari mu FDLR ariko ahawe amabwiriza na colonel wa FARDC
nizo mbunda zarashwe zatanzwe na FRDC ibyo byose ubirebye ni nayo mpamvu naho batabivuga cyane kubera ko bibateye ipfunwe abanyamerika bashigikiye ko Congo ijya muri processus ya Nairobi iriya mitwe yose bakareba ukuntu ivaho nabo banyapolitike barimo bakazakurikiranwa sinzi ko mwabonye akantu fuite yaturutse muri Amerika ivuga ko State Department bari gutegura raporo iriho urutonde rw'abasirikare bakuru bo muri Congo bagiye guhabwa ibihano kubera ko bakorana niyo mitwe yitwaje intwaro donc voilà ubifashe gutyo usanga M23 ahubwo barayivuga neza yitwara kinyamwuga ifite nibyo isaba leta ya Congo bitigeze bishirwa mu bikorwa iyo kuvuga ngo u Rwanda rurayishyigikiye ni bya bindi ubona byita gute c'est de l'eau tiède na maza adashushe cyane adashobora kugutwika akazi yazi hara kantu kari mwaho ariko namwe murebe uburyo usibye ko bavuga ngo ni hagende hakorwe ibiganiro ntabwo bakanda u Rwanda cyane Congo niyo ifitemo uruhare runini Congo niyo ifite gukora effort nyinshi cyane hanyuma M23 ifite amanota kurusha ingabo z'igihugu za Congo Blinken yaraje aragenda atanahuye n'abantu bagizweho ingaruka n'ibitero bya Rusesa bagina ari guharanira kafungurwa ntabwo yahuye nabo ngo icyakora yahuye n'umuryango wa Rusesa bagina cyaze yari nahuye na Rusesa bagina ubwe Ferdinand ibyo bintu bitwereka iki bitwereka iki nyine bwa buryarya bw'abanyaburayi n'abanyamerika nicyo kintu gikomeye bitwereka mwe bita double standard nuvuga ngo ibaze uyu munsi ugiye muri ugiye nko muri Afghanistan cyangwa se umuyobozi runaka agiye nko hari abiciye kira kihebe cyo muri Al-Qaeda aho kujya kureba wenda victime zabo yagiriye nabi ibitero bye byagize ingaruka ukajya guhura n'umuryango we ukajya kwifatanya n'umuryango kuko yavuze ko yaje amaze kuvugana n'umuryango yavuganye n'umuryango wa Rusesa bagena ariko yanga guhura n'abagizweho ingaruka kubera ko arabiza ibimenyetso nyine uruvu guhura n'umuntu wacitse akaguru umuntu ufite kramu mu mubiri wamubwira gute ko uri guharanira gufungura ari we wakoze ibyo bintu ntabwo ashaka kubyemera noneho zana niyo barimo kuvuga ngo iyo barimo kuvuga ngo bamufungure ntabwo bajya kujya mu mizi y'ibyaha ashinjwa oya baravuga ngo turashaka ko arekurwa kubera impamvu z'uko yafunzwe mu buryo bunyuranye ntabwo avuga mu buryo bunyuranye n'amategeko gusa ngo buryo buri legale nyine hari ukuntu babisasira ku buryo utashobora kumva ni utashobora no kumenya niba koko ari umuntu wakoze ibyaha ibyo rero kwanga guhura n'abagizweho ingaruka n'ibyo bitero ubwabyo nyine byahita biguhura mu maso birashoboka ko Amerika yari ifite uruhare ntabwo tubizi ntabwo tubiyishinja ariko ibyo uri gukora uyu munsi byashoboka byakwereka umuntu usesengura ko byashoboka ko bari bafite uruhare mu kumugira mu gutuma bira bitero biba kuko n'umuntu hari ibyo yategu hari ibyo hari fundraising zaberaga muri kire bikira gihugu cyabo cyangwa se nubwo wende bataba ari bo babigize mu ruhare ariko bakaba bafite ipfunwe n'isoni z'uko byabaye byakoreye ku butaka bwabo hari ibyagiye bikorwa biri ku butaka bwabo ikindi nanone ni bikwiye gutuma nanone twabanyarwanda n'abanyafurika duhumuka amaso tukareba
aba bantu ntabwo bo inyungu zabo kugira ngo Amerika ihore hejuru nuko ibindi bijya hasi kandi kujya hasi kwabyo nuko bihoramo kukavuyo nyine bitagira umwanya wo gukora ngo bitere imbere ako kavuyo kazaturuka he kazaturuka mu gufashe nuko babagarira yombi niko mu kinyarwanda babyita ugafasha hari ugafasha leta iriho nyine kugira ngo ikore ibikorwa by'iterambere ariko ku ruhande ugafasha n'inyeshyamba kugira ngo bijye bihora bibalansa nushaka ko bishwana ari nibyo twavugaga mu kanya muri Congo aho Monisco imaze imyaka 23 ifite n'ingabo ngira ngo 12,000 n'ingabo nyinshi zifite ibikoresho biruta kure by'iza leta ariko ukavuga bakaba barasanze imitwe ari 40 bakabasize ari 120 baranacyahari bakaba gihari ari 120 ningahe ubwoze ubwo urumva abantu bazanywe n'amahoro koko ibyo rero ugomba kubireberaho ngaho bari kukubwira bati rwose tubabajwe n'ibyo no muri speech ya Blinken birimo aravuga ati twababajwe rwose n'uburyo genocide gusa genocide yabaye hano mu myaka 2018 ishize ariko twishimiye uburyo mwabashe kwivana muri ibyo byago bikomeye mukaba mugeze aha ngaha hanyuma ukaba uri gufatanya urimo guha hanyuma ku ruhande akavuga ati ariko mwagakwiye kurekura Rusesa Bagina uwo Rusesa Bagina niwe wakoranye na FDR n'imitwe irimo FDR kandi FDR nayo ishinjwa kuba bamwe mu bayigize baragize uruhare muri iyo genocide wari uri kuvuga ko ibyo ni ibintu nyine bidasobanutse ngo ukwiye gufa ntabwo bafata uruhande runaka tugiye kugenda mu buryo bunubu ikindi habe no kubahana burya umugabo uko ari kose umugabo wari wese iwe mu rugo abakeneye icyubahiro niko n'ibihugu bikora igihugu icyo ari cyo cyose nubwo waba ushaka ko mwumvikana waje ukereka ko ibyo cyakoze byose biciye amazi guhera ku mutwe kugera hasi ntabwo ntekereza ko hari ikindi mutegereje kuvugana tugana ku musozo nagira ngo mbaze Malo ubona Rwanda rukwiye kwitwara gute kuri iki gitutu kubyerekeye na Rusesa Bagina navuga ko uburyo bwo kwitwara ku Rwanda buri buroroshye niba guverinoma yarakoze ibishoboka byose yubaka inzego z'ubucamanza igafasilita ko bajya kwiga baba biga hanze abiga mu gihugu agira gute ko n'uburyo abacamanza bajyaho ari bizanzira zinyuze mu mategeko uburyo bwa mbere nukubahisha n'ubundi n'ibyemezo bafashe kubyubahisha no kuvuga ngo niba ari icyemezo cyafashwe n'urukiko kuza gusaba guverinoma ngo mufungure uyu muntu atari yafashe icyemezo ntekereza numva ko nta mwanya bikwiye guhabwa kereka ubwo guverinoma yemera ko ariyo yagifashe kandi igihe cyose icyemezo ari cy'urukiko n'ubundi kikwiye kubahirizwa nk'icyemezo cy'urukiko nkasanga kugendera ku gitutu ugakora ikintu runaka dite w'umunyamategeko hari ikintu bita precedence niba ikintu cyashobotse ku muntu runaka icyo gihe uba witeguye ko no ku yindi kese zijya gusa icyo cyemezo kizubahirizwa niba umuntu ahamijwe ibyaha by'iterabwoba byagomba gutuma akatirwa gufungwa burundu ariko umucamanza akavuga ati kubera ko hari ibyo yemeye reka tugabanye tugeze ku myaka 25 niyo yonyine ishoboka uvuye kuri burundu ariko undi muntu agaturuka ku ruhande ati no uwo muntu afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko agafungurwa bizaba bivuze ngo n'undi muntu uzafatwa ku byaha by'iterabwoba agafukatirwa gufungwa ya myaka 25 ibimenyetso bikaba bihari binazwi ariko hakagira undi muntu uturuka ku ruhande ati no uwo muntu afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko hazaba hari bizaba byarabaye nko gufungura urubuga rwo kuvuga ngo niba byarashobotse kuri uyu no kuri uyu bizashoboka ariyo mpamvu mvuga nti icyemezo cyafashwe n'urukiko gikwiye kubahirizwa mu buryo bwo kurindana bwa burenganzira na bwa bubasha na bwa bwisanzuye bw'abacamanza.
Murakoze rero aho niho dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi mu nziba bivugwa. Iyi ngingo tugiye kuyivugaho amasaha yadutwara. Ndashimira abo twabanye muri iki kiganiro, Titi Gatabazi urakoze, Ferdinand nawe urakoze, Malo nawe urakoze cyane. Murakoze. Namwe abadukurikiye turabashimiye, naho utaha.